afite gym afite na tonic na citron yanumva ngo gym tonic wafite mona citron none buri gym ye yakubise wo frigo umuntu azambaye teni yasanga arimo numutoza wa aerobic yabona frigo kabona yicaranye nike ni kuruhanda ngo nubundi ngo ni bitatu ku munsi ngo reka ngo dutatu ni soki cyatumye umutipa zi business byatari kuburyo umuntu azango piscine nangahe bakamubwira gym nangahe sauna akumva hose ntari kwisanga akumva aramubwiye ngo kutambaje frigo se guharima mata mu mitsingi kuburyo abantu bakora siporo nyine bameze nka papa wo muri karitsi usanga bagiye bagiye ahantu bakirukanga nka bikanombe kahita baza kukaba ka gisirikare bakavuga ngo harimo ihene se muyotse ntiyagira umuntu muherezaho tuvuye muri siporo ukabona abagabo batashye babatwaye ngo bari bagiye kugorora umubiri mugari ni ukugorora umuhogo twakire Bertin uri hehe mana urabanza unaririmba ariko amashyi menshi cyane kuri Bertin ubwa mbere mpagaze kuri stage imeze gutya yanditseho ngo genzi comedy show nta n'indi stage nigeze mpagararaho rero muraza kwihangana nimwumva zitari gukora nyine niki niki njyewe merci yavuze ngo nakoze imirimo myinshi nararirimbye nateye urwenya na baye umudije nagize gute ikintu cya mbere cyanzonze nzi Kigali naje Kigali nk'umumotari Manda zamutse zamukari ya kuvinya mata ndakugendeye ngeze hari inyanza kuri gare umuntu abaranteze mota tugende ikigari ubwo nubwa mbere imanzi hageze banda zamutse ko muwisetse amuwisetse hari uwampaye hey ndavuga ngo imanzi irahageze mu gaseka ninde nasabye twikomereze n'ibya motari mba abarayiteze ati tugende tujye Kicukiro ni Kicukiro ni tujye nahagana he ni boye mba ndakumanukiye ndamanutse ngeze imbere ibyapa byo nari mbizi mba mbonye ahantu handitse ngo hump ahead none uyu muhanda kujya kwa mutwe hump ahead ni uyu muhanda ujya kwa mutwe kandi kwa mutwe ubanza ari Nyamirambo mba ndakase timota kukase nitwayobye turimo turajya kwa mutwe mbonye handitse hump ahead hey tuba turagiye arambwira aza kumbwira inkuru ye y'urukundo ndagenda mbigereranya nanone ndongera umushere we yajyaga amwoherereza udutima tw'umutuku hey udutima tw'umutuku kandi namwe mujya mwoherereza abashiri banyu udutima tw'umutuku eh ntasoni agatima k'umutuku na uzajye muri feruje umbwire ngo umutuku usobanura iki icyatsi gisobanura iki ubururu busobanura iki niba bubaho iyo umuntu akoresheje agatima k'umutuku biba bisobanuye ngo hagarara aho ngaho ugiye nturenga uwo murongo agatima keza buriya ni agatima k'iki k'icyatsi sheri buriya wambwiye ahise yiyumva hanyuma abantu nanone ikintu cyaje kunzonga ni ukujya gusenga uri Kigali hari abantu hano bakorera amakampani bakorera ibigo bya leta ibigo byikorera noneho useka ikigo cyikorera wowe na Merisi mufitanye ibibazo ntubinzaneho njyewe ndi mushyashya muri iyi gemu ntabwo ibibazo byawe na Merisi nabijyamo reka nikomereze ku byo narindi kubabwira noneho ukajya gusenga abantu bakorera amakampani abantu bakorera ugasanga umuntu ukorera kampani wenda ni shehe ariko akorera nka kampani ya canary box ibyo ntacyo bitwaye ikibazo rero ahantu kiza kuvukira ni igihe baguhaye nk'imodoka muri kampani baba bagomba no kwamamaza bagafata imodoka yabo bakayisigaho amarangi yamamaza
ibyabo bagashyiraho noneho ukajya kubona ukabona nk'imodoka ukajya nko gusenga ukabona nk'abantu baje mu modoka baje gusenga bakaza mu modoka basanzwe bakoresha mu kazi ukaba wenda umuntu n'umuko ntabure kuri ingufu Gene Limited ku rusengero akabaraje n'umuryango ukabona ku rusengero haparitse imodoka y'ingufu Gene Limited noneho ukagira ngo ku rusengero Naha ni muri expo hari imodoka ya Skol hari imodoka y'ingufu Gene hari imodoka ya Canary Box hari imodoka ya Genz aryo urayigira sha hari ye ukabona hari imodoka ya Kiss FM Austin yaje gusenga what the fuck Deka treba kanyuma merci yambiye arya wa muntu wakwambitse ngo yitwa nde ndamwibagiwe ndamwibagiwe sha Messi ninde wa muntu wakwambitse umuntu wanyambitse nge ni yambitse mwana ahubwo umuntu wampaye imyenda nambaye umuntu waguhaye imyenda ninde amwita Dani reka dukodere kuri ako ngako duhere kuri ako umuntu witwa Dani umuntu baramutumiye mu kiganiro kuri YouTube nabonye nibyo bigezwe ngo umuntu wanyambitse ngo ni wenda ni Dani ajya yambika ibyamamare byinshi ngo umuntu wanyambitse you guys are you coming from wowe iwanyu ni he ni Kanombe none akorera he akorera wenda ukorera ngo nkwamamariza ari he akorera mu mugi hey you guys are you coming from home to mu mugi naked ukava Kanombe wambaye ubusa nguragiye umuntu uri mu mugi ngakwambika uba wanyuze he muba mwanyuze hehe hey ukuntu bajya basezera kuri stage ntago mbiyuza ariko nyine muramuke Okay, I'm going to get in and I'm going to